Sha twigaye rwose twagaragaye. Gute. Ariko mbaza. Ko namonye bitangazamakuru byakomeje kuvuga ngo ngo kubera ikirunaka titaye kuri uyu ni inshingano ze. Ye? Nibyo Philip itajya yivugira. Jewe nago mfite inshingano zo kwita kubura. Ariko ndese ko kimubona yuko yarakeneye kwitabwa hapfu. Ariko se ari muzima wenda hari abamwitagaho. Ariko se. Ndabona ni inshingano ze. Haba mu modoka kweri. Mana we. Modoka imeze ite. Twari sanduku. Imodoka ari hari. Se bagiye bayikoreye. Kuko hari benshi babuze abahana. Ariko rero burya. Ariko uriya mukecuru nawe mama warishungereza. Ko namwumvise. Ngerega ngo nari naratinye kubivuga ngo yabanye n'umugabo biranga iyi ngo nyaga ikaje naramenye ngo umugabo we barabanye nyagatare ngo barashwana ngo bakajya birirwa barwana ngo niko kuza ikigari ngo asigarane umwana nuko ariko ikindi nimba wari waranze kubivuga ubivugiye ibi nuba warabitse ariko abanyabibike murabika imyaka ibiruka yibika uzi uko nagiye niba mu rugo simubona uwo mwana sinumve n'umwana uvuga ngo mama ngo iyo abanyamakuru bajyaga iyo umwana bamushyiraga mu baturanyi ngo iyo abanyamakuru ngo twajyaga ngo umwana ngo nimba ngo bari batuye hariya nyine bamujyanaga kuba bamushyize ahantu bita wagiye iwabo mu rugo izina ry'imana nayo nabonye nta n'umuntu wo muri karitsiye nigize numva avuga ngo dore umwana wa Valentine izina ry'imana wagira ngo abana bose baba ukuri kw'imana nayo nabonye habe n'umuntu nigize numva avuga ngo uyu mwana n'uwa vava urimba urabishye izina ry'imana wo mu ijuru ahubwo njye numvaga ko ari abantu bari gushinyagura bavuga kuko njye naravuze no mu nkuru nakoze naravuze ati naravuze ejo bundi naravuze ngo Valentine agiye nta mwana asize ko wavuze wabikuye ariko zivugirwa ku irimbi oya nyine njyewe ndi gukora inkuru bwa mbere bavuga yuko nyine imvuga yuko yitabye imana izina ry'imana navuze yuko apfuye nta mwana asize ngiye kubona nka nyuma mu gitondo Valentine ugasize abana babiri b'imyaka cumi n'umwe ahubwo bakomeje kuvuga ngo bamufashe ku ngufu afite imyaka cumi n'umunani umwana umukobwa w'imyaka cumi n'umunani ntabwo agifatwa ku ngufu mw'abantu Valentine ntabwo ari uwo gufatwa ku ngufu ariko kubera icyo atafatwa ku ngufu ariko cumi n'umunani ntabwo ufatwa ndetse cumi n'umunani ngo muzindukiye mu mateka koko ngo nyuma ya cumi ngo nyuma y'uwo mwana ngo bamuteye afite cumi n'umunani ngo yaje kugira atya imana imuha umugabo barabana ngo mu kumuha umugabo ngo yanga wa wundi w'imfura ati se ninde ati se nimbwa iraho ati ya ndongo atya yongera atya ariko abana guriya mukobwa ukuntu isetsa hari isugi iseka kuriya ngo ntasugi iseka kuriya duka mbabarira ariko ajya gushaka nyagatare biramuhira arongera arabyara ariko ngo umwana agume iwabo aho ngaho iyo ngiyo niho yarya nyagatare nyamasheke ubwo uwo ni uriya si we muri nyamasheke kwa ba bamporikiyo n'abantu puja n'abanyamasheke cyane rusizi abo bose ni muri rusizi nyamasheke iri muri rusizi mu karere ka rusizi nuko harangije ati rero wa mugabo we ati ndabona bitavamo ngo umugabo ngo yirirwe agasinda ngo akamukubita ngo akamubwira ngo ari kukuca umwana wanjye ngo ataza mbane nawe ati mureke agume kwa nyirakuru ubwo rero ngo udufaranga yakoreraga inaha yahitaga yohereza yohererezaga umwana w'i rusizi iyo nyamasheke akoherereza n'uw'i nyagatare ahubwo yari azi ubwenge buriya ngo arariya agiye ari kubakira mama we ariko inzu bayikomeze bamwubakira uriya mukecuru bayikomeze kabisa noneho ati nkohereza bitanu aha ati nankahohereza bitanu nuko ubyoherezaga habira yohereza n'uwo mugabo wundi babyaranye ariko sha ati kuko agifite uwo nguwo yaramutanye nuko rero ubu muri ino si maze kubona ubu ndi kugenda nkurikira mama we nawe ni nasema injajwa y'umukecuru
aravuga akavuga na kari murone ahubwo rata ubwo neza sintasiga atirewe hari ibintu nari namatinye kubabwira ati nabo reka mbibabwire ara yagatsedwe ariko nuko ntabagaruka we uyu mutse yagarutse agasanga ibintu nyina yamukoze atamubwira ati yamwihaka hari igihe umwana kuvuga ibintu cyangwa umubyara kuvuga ibintu kumva wamwimamu hari ibintu by'ifirimbi ikwiriye kuvuga kwirimbi mw'abantu itangazamakuru namwe hari ibintu bidashobora kudufasha rero kumva ngo umwamuro wari mama yamwimamuro ndakubwiza ukuri uramukecuru nyine kuntu yambivuze ngo sha bari excited kandi abantu bari tayari bacanye ku maso ngo sha ngo hari ibintu nari naranze kuvuga ngasize abana ngo n'umugabo ngo buriya ngo rero ngo yari yarashatse umugabo ngo yapapanza ati bari barabanje kumufata ku ngufu ndetse iyo avuga ngo bari barabanje ngo bamufashe ku ngufu afite imyaka 18 ngo bamufata ku ngufu bikarangira ibyo bintu yakumbaga kudukomereza ubwo nuko atire ariko ngo amakuru ahari ngo umwana w'Inyagatare sinzi nimba isa yaje kumwemera ko aza gushyingura nyina ngo yanze papa w'Inyagatare yanze ko umwana ari buze guherekeza nyina kuko umuntu uriho umwana uriyo n'umwe keretse nimba yatinze araza ariko mama we arica ariko sha ukabona umukecuru yashize amanga ejo bundi bitangira nabonaga ari mu mayerera ati twasezeranyeho umwe amubwira ko mukunda nanjye ati ndamukunda umva nyine reba nk'umunyamakuru wagiye agatereta mama wa vava akamutereta bakamweretsa abana buriya si ukumutereta hari umuntu muri we uba wibitseho ubujajwe utagira ibanga uramukecuru se uramukecuru rwose buriya hari n'ibindi abitse buriya hari n'ibindi azabwira gusa wa mukecuru ceceka geza aho ngaho rwose oya mubwira aba banyamakuru nibo babikaruma nyakubwana munyamakuru wagize rwose ntabwo bazihakuye ubu ngubu uraje wumve izo bagiye kumva muri kigali ubu bagiye kuzibara tu ubundi njyewe iyo ndi mu rugo nirebera amakuru y'i Kongo urumva kuko hari ukuntu mba numva ikintu cyitwa ibintu biri politiko byo muri Kongo binyotsa itako rimwe hari umuntu uvuze nuko rero ndavuga ariko mbona birasimbutse wewe ngo noneho ngo mama wa dore boko ngo byose bishyize hanze hari umuntu uvuze ngo akantu k'abana rero ngo katumye menya ikiremwa muntu ntakimenya rero burya umuntu ni mugari hari ukuntu umuntu aza akagira ubu ntibitangaze mugiye kumva mu kumva ngo jihad arapfuye ukumva ngo hari abana ngo reka ngo hari ibintu ntiratinye kubabwira ngo buriya ngo jihad ngo afite cyakoze aho harimo ababyemera hari n'abatabyemera ntabwo babyemera imbaga nyamwinshi ntiyabyemera ariko nkubwize ukuri rero bakumva ko ari sikamu ngiye kubona sikamu nk'imwe ya bwiza nuko ngiye kubona mbona ntari kwirebera amakuru y'i Kongo rwose ukuntu emuventura uri kurwana na FARDC byarwanye byaheneranye ariko noneho harimo umwe aryarya undi nuko sanye yamvuga dufite kuko ariko amerika niba aryarya kuko iracaha ikagira itya reka ngumiyo nuko amerika ikabiragiye bose irabaryarye ukuntu nabikurikiye nasanze amerika nayo idushukayo kanyagwa nuko noneho ngiye kubona mbona hari ukuntu ibintu bisimbuka rero iyo wakoze subscribe iyo ubwo rero hari ukuntu nkunda ikiganiro cyangwa umunyamakuru nka subscribing agewe ntari umwikundi ariko ikintu cyitwa urugendo rwose tv ndi kuyifana cyane kuko nibo banzanira amakuru kuko bafite ukuntu bacomekamo amatiku bakiyorobeka bakagera byo ariko ugasanga nta kintu bitwaye nuko ndangije ngiye kubona mbona nti noneho mama wa dore imbogo mu marira menshi byose bishyize hanze ariko se uyu mukecuru uri kurira ashyize iki hanze mu kanya nyikanda ngo arega ngo hari ibintu rero yatinye kuba ngo dore imbogo afite abana babiri ngo umwe ngo bamuteye urabona ngo uwa mbere ngo urumva ngo urareba ngo mwabana umwe bajya amaku ndabagarara
mwana ubu nawe rero ugiye utangiye gushinyagura ubigeze ndigushinyagura ndikuvuga ibyafuswe yewe uwo mutima wo gushinyagura singa wugira akavuga icyaha nuko rero mwababyeyi mwe mujye mubikira abana banyu babanga rero reka kubwira erega nubwo yapfuye aracyari umwana wawe reka kumuvamo ariko rero umuntu waje muri Kigali akavuga izabamora icyo akavuga izabadiye aragenda oya yashakaga gutwika aragenda aratwitse bamora icyo ati bamora ikimuzaniye urupapuro ngo higa ngo abana ngo nasuge ibyara ngo yasuge baravuga ngo mfite abana Ubuze hari umuhanzi inzu hano w'umunyamakuru uri kumva buriya aramutse apfuye ntibyagutangaza nyina avuze ati abo muzi ni bake ni benshi umuhanzi w'umunyamakuru ni uwe ko bose turi kubivuga tukabishyira hanze kuri mama wadura imbogo yabishyize hanze babishyize hanze wowe reka mwabantu mureke mbabwize ukuri reka mbereke kuyirimbi nka miryango iyi miryango baba bafite udupapuro shaka utwo dupapuro twanyu tuba turiho amatiku ngo rero ngo asize abana none hari ukuntu ibyo hari ukuntu umunyamakuru amubaza ngo none se ujya bwana munyamakuru ngo none se bite none se vava apfuye nta kana kandi abanyamakuru ninjajwa baragenda ngo yongo nimwihangane ngo twifatanije namwe noneho ukagira atya none se ati urebye turabona turagiye kuganira kuri ibi ati bibwira abantu wenda baranakumva bagufashe mureke ababwira ni kaya bakuru babwira harapfuye ngo bimubwire ngo sha mama ngo vuga ngo n'ibintu atigeze avuga ngo bivuge ngo hari abadiyasipora ngo hari abadiyasipora ngo hari n'abanyarwanda bari mu gihugu bafite umutima mwiza wo gufasha ni babiri bonyine cyangwa hari n'abandi nakubaha umunyamakuru nabo ati umwe n'umwe ntireka nkubwire ni nabo babiri ntibahuje se aho rero iba ariyo nkuru aranumvishije rero kuri abakecuru ari injajwa agukara iyo avuga ko umukobwa aba afite abana babiguze ibyo gufatwa ku ngufu none akandi kantu yanyuretse ibyo gufatwa ku ngufu yagombaga kuvuga ariko byagombaga kuba mbere kugira ngo na leta imufashe turebe umufashe ku ngufu akorerwa ubuvugizi aravuga ngo erega yafashwe ku ngufu afite abana oya ngo afite abana babiri ariko badahuje se ubwo umukobwa wese apfuye ari indaya rusizi ntabwo murasambana ako narwaye igiti kivu reka ntega amatwi buje mbabarira cyane tera agasonga buka turacecetse rwose umwanya ni uwawe uko byifashe nyine yasize insigamugani ngo yasize babiri batazwi abyandika ku ifoto ye ngo insigamigani babiri batazwi insigamigani yitwa ngo asize babiri batazwi badahuje bazi uyu badahujwe badahuje bazi ngo abana bazahuza ryari turanguye iki niko ye aho tuye ni mwebwe mbere na mbere mwaramutse mute twaramutse turashima imana ikintu cyo kwitaba ye nabiruka gake abiranguriza iyo ndamurikanye karongi mereza iyo y'ikarongi aha karongi baragira bati turapfa yuko yaje kwituma umusarane atabusabye aho ngo yagiye aho neza uretse gato ubwiherero aho muri za rugabano mu murenge wa rugabano haruguru ya birambo bya yari yakubwe aho n'iburengerazuba urumva hari isoko ribera ahantu mu birambo bya gashari riba ku wa kabiri no ku wa gatanu yego hanyuma rero mu byo
zimbara kubwe ahantu ku muhanda yego asanga ubwiherero bukinguye ubwo ndi mubyeyi aba yamubonye ati singa usohoramo ariko usohokera muranyishyura yego ubwo amuguye gito ubwo bwiherero se n'ubundi bwari busanzwe bwishyuzwa icyo bita icyumba timbati igiti cy'umwumbati nyine turakireba igiti kivaho umwumbati cyumba timbati aho ni wabimenya uruhu mu mujyi afite ubu nyiri tuwareti yaragifite mu ntoki kikiri kibisi cyangwa cyumye menyera ayo makuru umva reka mubwira tura uba ugomba kumenya icyo cyumba timbati cyari kikiri kibisi cyari cyumye kugira ngo twumve uburemere bwabyo reka twebwe dukomeze cyari cyarahonze ubwo umubyeyi arasohotse agiye guterura akabati yari afite yari akuye mu isoko mu kari karimo ibintu by'imboga yari atahanye undatereka ariko mbere y'uko umbwira gutyo waramutse undatereka reka ndaramukuje kunyuzuriza ayewe isoko ntago ubwiherero buhari ko utaretse ngo ube ariho ujya wishyure undati none se wabura njye kujya mu gihugu kandi njye kubona ubwiherero koko undati wabugiyemo rero kandi undati uranyishyura amafaranga 500 aho umubyeyi ati oya ntabwo nawe umubiri urawuzi bishobora kukubaho ubwo ngo biranze birananiranye ubwo bateje induru bazi nyine ababyeyi bakumvikana n'ibindi ubwo umwe ati niba utanyishyuye hagarara wumve abaramutsibuye niranye abaramuvutuye undi nawe ibasayitura hasi ati yarimo inyanya cyangwa yarimo avoka ibase yarimo iki imboga dodo arazimenye imboga rwatsi cyangwa amashu zimenye undi ati ubwo nawe abamushyizemo ahantu mu sindahita ngo ikiramo mu gake abashyizemo nyiri tuwarete nawe amujya hejuru arabitagura ubwo abaturanyi babura uwari uvuye muri tuwarete nawe yahise yigaranzura nyiri tuwarete aradiha ubwo muri make barwanya umuhenerezo abaturanyi baratabara batese murapfiki undi ati bigenze gutya mvuye mu isoko bigenda gutya na gutya atari ko musabye ko twumvikana kuko nanjye niyo nari nkubwe nta kuntu nari kubigenza undi ati ntabwo nari kubyemera narayubatse irakinze n'ubusanzwe nta ngufuri iriho ni ngombwa ngo wihinemo ese ko mu rugo ari hariya kutaje ngo udusabe undi ati ni ukuri nari meze nabi ntabwo nari kubona uko mpagera undi ati kuko wotemo uje kutubwira ko uvuyemo undi ati musanze uhagaze aha n'inkoni rero ntabwo nari kuza kubikubwira bwa kabiri kandi nkureba ati ikindi ndagusuhuje umbwira nabi ubwo akarengane ukomeje kurangira wagiye mu bwiherero n'ubundi nkoroheje amafaranga 2000 subwo ibyo byari ngombwa uwo wagiye muri tuwarete bamuciye 2000 birangiye bamuciye 2000 byikize usikiranuye n'umubiri ngo icya mbere ngo ntabwo yasabye ubwiherero ngo icya kabiri ngo yakubise none se iyo tuwarete yishyuzwaga ntabwo yishyurwaga niyo umuturage urabona hari ukuntu umuntu aho aturiye umuhanda ku cyaro urabizi ukuntu baba batuye akaba atuye nk'aho epfo ari ubwiherero buri ruguru iriya buri hafi n'umuhanda ubwo umuntu udatanga tuwarete uguye isari yaguha none se ubwo urumva yagufasha iki ubwo baciye icyo kirego icyo kibazo ni abaturage harimo n'ubuyobozi bw'ibanze mu baturage ubuyobozi bw'ibanze urumva mu cyaro bizindukira bigendera kandi bibaye ubu tuvugana isaha 12 nibwo abo baturage bagendeye kuki baragira bati niba yagukubise wari guhunga cyangwa ugatabaza ntabwo wari kumukubitira mu bye undi ati none se hari ikintu cyitwa self defense kuki waterwa ugahunga kandi ufite kwitabara ati njye ntabwo ngize mukubita ariko nitabaye ati niba yanababaye nambabarire nk'uko namusabye imbabazi kare n'ubundi musabye izindi njye mbikoze ngira ngo nitabare birangira ngo bamuciye 2000 urumva aravuye mu rugo wagiye kwiranguriza ibyo yari yijyaniye aho atahiye rero nk'uko bigenda yihangane cyane kandi ariko ntumva
Baba baturage n'imikemurire y'ibibazo ni ibibazo bikomeye. Urumva wewe ubwo ngo bamagaye mudugudu arabwira ati nigere mu murima ntago naza gukemura ibibazo bya toilette bigito. Abaturage babyigaraguramo. Ikintu wafatira urugendo ngiye gukiranura ariko nyine nk'abaturage urumva abaturage bimereye nk'abantu iyo bahuriye ku kintu barahangana. Urakoze cyane. Mukomeze kugubwa neza nshuti zanjye. Nawe kabisa cyane. Tugeze ku isaha y'isambiri n'iminota makumyabiri hano muri studio za SFM kuri 98.8 n'ibice birindwi. Tugeze muri ka kanya ko gutumikira abadutumye. Nawe ngwino tugutumikire cyangwa se udutume, turahari. Nanifite komantere ariko reka mbi nonombe ndetse n'ubundi ko tukibifite se guteza amatwi nukuvuga ngo komantinga nanjye numvireho nukuvuga ngo hari ikibazo cy'umuni na nyiri tuwarete bimwe bavuga se ngo yanga undi nuko abantu tujya mu biturage duhura n'ibibazo hari igihe ukubwa no kuvuga hari igihe ukubwa ugakubwa kujya muri kantera jihabye imana ubwo uranyibukije kweri ubu nshubije sawato nari ndi kwamamaza bya birungo byo muri kristale byitwa pilau masala na tomato powder na kari powder n'ibirungo byo kurya mu biryo byiza cyane urakoze nuko noneho twatereye ahantu mw'abantu tujya ku masoko iyo ngiyo imbari za rugo sinzi ahantu abakire batujyanye uriya umukire akujyana iyo ugiye kwamamaza arakubwira ati ngwino kubaye warariya ye noneho bro nkazamuka nabona tuwarete hariho utuntu tw'udufuka duciye havuga barambona kandi noneho nazamukaga bande batitorejehandi babona nsese harebiramo ibibazo nuko ushaka ubwiherero hanyuma mwana uyu mvana ibintu byabaye ibambo ndabyihorere narabishatse nanjye ndebye hakurya mbona ahandi haruzuye noneho mbona abandi batonze umurongo noneho mbona ahandi barayangije subira inyuma aho rero ndavuga ati mwana umwe guhumiriza noneho ndagenda njya kuri saro kuri iyi saro ifite agatuwarete ndagenda ngo urashaka iki tuwarete undi hirya yaruzuyega undi atoya iyo hirya ni umwuka urashize ndavuga umwuka urashize bamaze ndagera aho ibyo nkora nanjye ndavuga nti nta mazi cyuba wayavoma